tubahaye ikaze kuri igihe sporti ndetse no kuri igihe dotcom by'umwihariko n'imbuga nkoranyambaga zacu. Uyu munsi twasuye Sam Karenzi, umwe mu banyamakuru b'imikino bamazemo igihe kitari gito. Sam Karenzi, tubahaye ikaze. Murakoze cyane, ndabashimiye igihe kuba mwadusuye, yaba wowe yaba n'ubuyobozi bw'igihe muri rusange. Turabashimiye cyane kandi mukora akazi keza. Hanyuma Sam, mu minsi ibaye nk'ibiri cyangwa itatu Fine FM nka radiyo biri mu buyobozi bumukoraho, mutangije gahunda yo kugira icyo umuntu atanga cyangwa se kwishyura kugira ngo akurikirane ibiganiro, ni gahunda mwafashe mushaka gusubiza igihe kibazo, ni izihe mbogamizi zari zihari kugira ngo mujye muri uwo murongo utamenyerewe inaha iwacu? Murakoze. Ni inaha iwacu utamenyerewe, ariko ni umurongo usanzwe, n'ibindi bitangazamakuru birabikora, wenda navuga ngo bikomeye cyangwa se byo hanze. Hano mu Rwanda rero ntabwo abantu bimenyereye, ariko ni ibintu bisanzwe. Ni ibintu bisanzwe bishobora ku accessinga, n'urugero The Sun bisaba gukora subscription ukishyura, n'ibindi binyamakuru. Hano mu Rwanda hari ababikora, hari amafilimu ubungubu kugira ngo uyarebe bisaba ko hari contribution wishyura, n'ibindi. So ni ibintu bisanzwe, ni uko gusa bitamenyerewe ku maradiyo no ku ma YouTube no ku biganiro wenda bya siporo. Ni twebwe twabizanye ari ubwa mbere, ari bishyashya. Birumvikana rero ko igisubizo nk'uko mbaje twashakaga, ikibazo twashaka gusubiza ni ikijyanye n'ubushobozi, ikijyanye no kugira ngo tubone amafaranga yo kugira ngo dukomeze gufunksiyona, dukomeze gukora, dukomeze kubaho n'imiryango yacu, ariko tunakora tunaha Abanyarwanda ibyo badukundiye, ibyo bahora batubwira ko badukundira. So nka Fine FM rero twafashe umwanzuro ko aho kugira ngo tureke gukora cyangwa duhagarike ibyo twakoraga cyangwa tujye mu bindi, kandi nyamara hari Abanyarwanda batwereka ko bakunda ibyo dukora, icyiza ni uko ahubwo twabaha amahirwe yo kudushyigikira, yo kusubscribinga, yo kugira contribution batanga kugira ngo bya bintu byiza bakunda dukomeze kubikora. Ni muri urwo rwego rero twatekereje, cyane ko ikigaragara twamaze igihe kinini dukora cyane, ubona turi aba mbere, dukurikirwa n'Abanyarwanda benshi, ariko publicite kugira ngo zizaze ukabona birangoye, abantu ntibabyumva, abantu bafata nyine nka muri mu buryo butari bwiza, abo bantu bavuga ibitagenda ntiwakwamamaza nabo, n'izindi mpamvu nyinshi zijyanye n'imyumvire. Ugasanga rero biratuma rimwe na rimwe kubona uburyo cyangwa se amafaranga mu byo dukora bigoye. So turavuga rero tuti uburyo bwiza bushoboka, bya bindi byo wahiriye mu nzu ngo atabura hapfunda imitwe, busigaye mbere y'uko wenda tuvuga ngo byatunaniye, ni uko twakwimvolvinga abakunzi bacu tukabashyiriraho uburyo noneho bo bagira contribution mu kugira ngo tugere kuri ya makuru, tubahe bya bintu bakunda bifuza. Muri urwo rwego rero twashyizeho ubu buryo, kandi twizeye neza ko Abanyarwanda yaba bari mu Rwanda yaba n'abari mu mahanga kuko bose bafite uburyo twabashyiriyeho bazakontribuye kugira ngo badukurikire. Ntabwo dushidikanya rero ko bazadushyigikira kuko bagiye babitubwira kenshi, akenshi ni igitekerezo cyavuye yaba bari mu mahanga yaba bari mu Rwanda bavuga batari ko twakontribuye kugira ngo mukomeze namwe mukore duha amakuru meza. Ni muri ubwo buryo rero igitekerezo cyaje, kandi mu minsi kimaze turashimira cyane abakunzi bacu ko barimo batwereka urukundo, nubwo bitaratungana cyane, hari abo tekinike zirimo zigora, n'ibindi uburyo bwo kwiyandikisha, uburyo bw'imyishyurire bukibagoye, ariko hari icyizere kuko bose baratwereka ko babyishimiye kandi biteguye kudushyigikira. Nubwo of course hataburamo imbogamizi z'ibintu bishyashya, imyumvire n'ibindi, ariko dufite icyizere ko abadukunda basanze badushyigikira n'ubundi bazakomeza. Kusa amafaranga menshi wavuga ngo yabagora ku kwezi 500 ku muntu udukunda, umva neza ko mu kwezi nyine tugomba gufunksiyona, tugomba gushaka amakuru, tugomba kubaho. Ntabwo ari amafaranga agoye kuba diaspora, bo barimo baratubwira bati amadolari 10 cyangwa amayero 10 ni make, ahubwo niyo mwayongera twebwe turi tayari kuko turabakunda. So far bimeze neza, biratanga icyizere. Turashishikariza n'abandi bakunzi bacu
ni abari mu Rwanda ni kuri eastflix.tv ni website ujyaho gahita ubona Fine FM urukiko rw'ubujurire hanyuma ku bari mu mahanga ni kuri YouTube mu buryo bwa membership ujyaho ukajoininga hirya ya subscription hari ahantu handitse join ukirikaho bakakwereka uburyo wishyura ukajoininga ukaba mu membre turabasaba rero ko badushyigikira ari benshi kugira ngo birusheho kugenda neza mu buryo bw'imibare urebye mu guhera imibare imeruka ni y'ejo uyu munsi ntago ndayimenya kuko nibwo nkisoza ikiganiro ariko imibare y'ejo n'ijoro bari barenze abantu 200 barenga bamaze kwishyura yaba bari hanze yaba no mu Rwanda urumva ko ni ibintu bitanga icyizere ari n'amafaranga hafi miliyoni 2 baduteye inkunga mu minsi 2 n'urwo rwego rero kandi turashimira abamaze kubyitabira ni iminsi twatangiye kuwa mbere ariko bigaragara ko bafite ubushake barimo ibigo rimwe na rimwe ibijyanye na tekiniki bibagora ariko polepole barimo bagenda babikora kandi bigatanga icyizere dufite icyizere ko bazabyumva ari benshi bazadushyigikira ari benshi kuko nitwe n'umunsi kurushaho kuba amakuru meza aryoshye ku buryo ya mafaranga bazatanga kuko nabo bazishima tuzabaha ibyo dushyize